tuvuge cyane ku bikorwa bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, igihugu cy'igihangange, igihugu gikomeye, igihugu gitinyisha ibindi, igihugu kivuga ibindi byose bigaceceka, igihugu giteye ubwoba. Icyo gihugu ibyacyo birakomeye kuruta uko umuntu wari wese yaba bitekereza. Kumbe burya Amerika Uwiteka arayikunda n'ibyikora byose. Uza amasengesho abanyamerika guhera mu 1755 kugeza mu 1800 hafi na 1850. Uza ukuntu babaga imbere y'Imana basenga. Abanyamerika nibo turiho. Twavuye mu Burayi butugeze muri Amerika, tuva mu bihugu by'Iburayi n'ibibi by'ibyo bakoraga, twimukiye muri Amerika tugaragaza ko nabo batigeze bita ku nshingano z'icyo bahamagariwe. Kwa harabajya bavuga ngo ngo mwitonde buriya rero buriya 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 iki buriya iki ku Imana ivuga kurusha abo yare. Reka mba ishuri ribanga. Ni murebe intambara ziri mu matorero ubu ngubu. Amatorero y'ikirisitu ruranigana, atarayagikirisitu ruranigana. Warebe ibyo bapfuga sanga sino kubaha Imana shwi n'amafaranga n'ibyubahiro n'ugusuzugurana n'ugukerensanya. Ndababwira mwababwiriza mwe mutarimo kwerekana ibigiye kubaho, muzakubitwa inkoni nyinshi. Isi irimo kuramukwa, igihe cyayo cyashize, irakamwa amakuru umukiza agiye kuza, namwe muracecetse. Ntabwo mubereka kaga n'ishyano bagushije. Amerika mu mateka kutita ku nshingano zayo yari yarahamagariwe byatumye ikora amakosa atazihanganirwa n'Imana. Murumva icyo ndimo kubabwira? Amakosa ya Amerika yo kutuzuza inshingano z'icyatumye Imana ibaha ubuhungiro. Amerika ni ibintu bibi cyane byayiranze kugeza uyu munsi bikiri ikibazo mu mateka yayo. Iryo rikosa abanyamerika bakoze. Ikindi, kuvangura amoko, gusuzugura ikiremwa muntu naryo ni irindi kosa ryagaragaye ku banyamerika. Ngaho ni mundeberera Amerika rwose, buri wese ashishoza arebe. Amerika, wowe muntu urimo kunyumva, uyu munsi zo nshingano imico irimo kuba gikwira mu isi, kwambara nabi, kwitwara nabi, ibyo byose inkomoko yabyo irimo kuva muri Amerika. Amerika ubwayo niyo yatumye isi ibamo akajagari, akajagari kazageza umunsi n'isaha byo kuza kwa Yesu. Aka kajagari murimo kubona ku isi, imitwe yitwara gisirikare, ibyihebe murundo wabyo, ibintu byinshi cyane byinshi cyane, ababisapotinga ababitera imbaraga ababihumu na Amerika. Ibyihebe byabaye gikwira mu migabane yose yo ku isi. Iyo urebye byose bitera, byica abantu, byangiza abantu, birimbura imbaga, byitwaje urwango banga abanyamerika. Amerika uyu munsi irimakaza uwishaka, ikica uwishaka mu bitagikeneye. Ubwo ndavuga abategetsi b'isi. Isi yose yabaye biye yirirwa ikinwa n'Abanyamerika. Ni murebe igihugu cyose Amerika izashaka ko gihindahara bizakorwa, ikizashaka ko gikira kizakira, ikizashaka ko gitera imbere kizatera imbere. Ngiye Amerika rero. Amahanga rero yose yose yasohoreweho n'ibyahishuwe 13. Mbona bose aboroheje, abakomeye, abimbata, abumudendezo baramya hagatsiko gato gakora koordinasiyo y'ibihi mu isi byose, kerekeza isaho kayishat gashatse, kica kagakiza kageze no ku ntera yo gukora nk'Imana. Illuminati isoko y'ubugome, Illuminati isoko y'akaga, Illuminati isoko y'abagizi ba nabi. Nikabisoze vuba, karangize gahunda y'isirangire ariko banyirako n'abayoboke bako. Illuminati ifite gahunda ndende ku baturage batuye kuri iyi si. Niyo mpamvu muri gahunda yabo hazabaho umunsi w'ubuzinzi nani, nkuko muri Yoweri hari bivuga. Bwire ntibuke, buke ntibwire, gahunda y'isi hagarare. Ndabwira n'abantu bakataje bigize inkozi z'ibibi bumva iyi si izakomeza gahunda yayo nta nicyo bibabwiye. Yemwe mwa nkozi z'ibibi mwe, go ahead, namwe nimukomeze nababwira iki? Ariko ibyo murimo n'ibyo muhindamo bizabahindukana ubusa vuba. Nibyo rwose, hitamo urupfu cyangwa uhitemo ubugingo. Buri muturage w'isi agomba kumenya ko iyi si ifite ikibazo. Buri muturage w'isi wese afite ikibazo agomba gukemura hagati ye n'Imana. Iyi si ubwayo izatwikwa n'imirimo irimo, izakongorwa n'abayiriho bazatwikwa, nta kintu kimwe cyayo kizasigara. Ibintu byayo bizatwikwa, bizakongorwa, bizavanwa, abantu bayo bazatwika, nta n'umwe uzasi. N'ijuru naryo rizazingwa urupapuro nirirangiza naryo rikongezwe. Reka mbabwire rero muhimba byinshi, ntabwo muzabikwepa, ntibishoboka, ntabwo muzabikwepa. Ni uko isi ishurishiza yo kugenda yegera iherezo, niko amahirwe yo kuba harimo kugenda agerwa ku mitwe y'intoki. Indeshe y'umuntu y'ubwayo nayo nayo ubwayo ni ikibazo. Ubwenge ni ikibazo, imyaka ni ikibazo, uko ameze ni ikibazo. Mu yandi magara kuvuga ngo umuntu yarakubwako. Abami bo mu isi, tufata ibihugu byose bifite abantu, uzayabangira ingatu ziruka.
reka Illuminati banzirangize gahunda zabo. Uzabura icyerekezo. Abaperezida bose bo ku isi batazitoza kubaha Imana bazayabangira ingata, bazabura aho berekeza. Ingabo zose n'abaziyobora wereka umuto ukageza ku mukuru. Utazubaha Imana nawe azakurikira abaperezida, azakurikira abami, bose bazayabangira ingata, bazihisha ubwiza bw'Uwiteka ubwazabaje. Umunyacyubahiro azabaje. Nzareba aho abantu bazahungira. Turabashuhuje kandi inshuti z'ikiganiro kwihana no kubabarirwa ibyaha. Amahoro y'Imana bane namwe mwese aho muherereye. Uwo mwumva kuri mikro mugiye kuganira nawe ni Nibikora Nicola. Mu gutangira icyigisho cyacu, reka tubanze dusenga Imana. Nyagasani muremye w'ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose, wowe ubeshejeho ikintu icyo ari cyo cyose kiri ku isi, turagushimye kuko uri umuremyi wacu kandi ukaba umuremyi w'ibyo biri ku isi, ukaba ufite imbaraga n'ububasha. Ibyo mbaraga n'ububasha akaba aribyo bitubeshejeho. Uyu mwanya imitima yacu ikaba yishimira kuba imbere yawe, kuko uri umuremyi wacu, izina ryawe ryera rishimwe. Turakwinginze rero kugira ngo muri aka kanya k'ingenzi ube bugufi bwacu, ube bugufi bw'umuntu wari wese ugiye gukurikirana no kumva iki kiganiro. Umwuka wawe wera abe hafi ibitekerezo, kugira ngo imbaraga y'umubi idatuma hari ikitagenda neza nk'uko bikwiriye, ahubwo buri muntu wese ugiye gukurikira aya magambo umuturishe, kugira ngo ibyawe byakirwe nk'uko bikwiriye, binyuze mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Turi kuri Philadelphia. Amagambo dusanga mu byahishuriwe hano igice cya gatatu uhereye ku murongo wa 7 kugeza ku murongo wa 13. Mwumvise byinshi. Uyu munsi rero tugiye gusubukura tuvuga iby'itorero rya Philadelphia. Ahanini turaza kwibanda ku mugabane wa Amerika. Tuvuge cyane ku bikorwa bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Igihugu cy'igihangange. Igihugu gikomeye. Igihugu gitinyisha ibindi. Igihugu kivuga ibindi byose bigaceceka. Igihugu giteye ubwoba. Icyo gihugu ibyacyo birakomeye kuruta uko umuntu wari wese yaba bitekereza. Mu rwandiko rwandikiwe abi Philadelphia ku murongo wa 7 haranditswe ngo wandikire marika w'itorero ry'i Philadelphia uti: uwera w'ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi, ukingura ntihagire ukinga, kandi ukinga ntihagire ukingura, aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe, dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye kandi nta ubasha kurukinga. Kuko ufite imbaraga nke, nyamara ukitondera ijambo ryanjye, ntiwihakane izina ryanjye. Dore nguhaye bamwe bo mu isinagogi ya Satani biyita Abayuda, nyamara atari bo, ahubwo ari abanyabinyoma. Dore nzabahata kubuza bikubita imbere y'ibirenge byawe, bamenye yuko nagukunze. Kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye, nanjye nzakurinda igihe cyo kugerageza kigiye kuza mu bihugu byose kugerageza abari mu isi. Ndaza vuba, komeza ibyo ufite atagira ugutwara ikamba ryawe. Unesha nzamugira inkingi yo mu rusengero rw'Imana yanjye, kandi ntazasohoka ukundi. Nanjye nzamwandikaho izina ry'Imana yanjye n'iry'ururembo rw'Imana yanjye, ari rwo Yerusalemu nshya izamanuka iva mu ijuru turutse ku Mana yanjye. Kandi nzamwandikaho izina ryanjye rishya. Ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero. Burya rero, niba ubya muri ibi by'amatorero by'ibyahishuwe by'ubuhanuzi byo muri Daniyeli ukumva ntiwumve ibirimo, reka nkubwire ngo nuko nta matwi ugira. Ntayo. Ijambo ry'Imana ryarabyeruye ngo ufite amatwi yumva niyumve. Muri Yesaya baravuga ngo abantu bafite amatwi ariko ntabwo bumva. Ububwire ubukomeye bujyanye n'amateka y'ingenzi akomatanije n'ubuhanuzi abantu y'ibyo abantu bagomba kumenya kandi bagasobanukirwa, biragomba kwicarirwa
abantu bakabimenya bagasobanukirwa n'ibintu bikomeye cyane by'ubwira ubukomeye bw'ikimana yashakaga kuvuga hangaha, kandi abantu bakabimenya. Abitwa ko batunze za Bibiliya, abavuga ko bashaka kuzajya mu bwami bwo mw'Ijuru, mwebweho n'urundi rwego nta rwitwazo na rumwe muzagira imbere y'Imana. Aha ibyayishuro Yohana biratubwira ngo shyize imbere yawe urugi rukinguye. Imana yavugaga iki? Yerekezaga kuki? Tuvuga tubabwira iby'Abanyamerika, twerekana Amerika ivuka ryayo, tugaragaza ukuntu yatuwe n'abantu bahunze ubwicanyi bwakorerwaga mu bihugu by'Iburayi, bamara kugerayo bakisunga abandi bavanywe muri Afurika, abavuye muri Aziya y'Amajyepfo, n'abajye bagiye kwishakira imirimo. Abo baragiye bakora igihugu icyo bita Nouveau Monde, cyangwa se igihugu gisa naho kivumbuwe vuba gishya. Maze Imana ibafungurira urugi kugira ngo basobanukirwe kandi bamenye icyo ari cyo ubutumwa bwiza. Urumva Imana ukuntu ari nziza? Urumva Imana ikuntu ari nziza? Bagiye bafite iby'Imana, bagiye bahunze Roma yabatotezaga, yari igiye kubamarira ku icumu. Abagezeyo Imana ibahisezera ngo ngiye kubafungura amarembo urugi rw'ubutumwa bwiza, musobanukirwe, mumenye neza ubwiru bw'ibyanjye, icyo mukwiye gusobanukirwa, uko mukwiye kwitwara, uko mukwiye kugenda. Urumva ko Imana itigeze itererana abantu? Igihe cyose nta munsi n'umwe Imana yigeze itererana abayo, nta na rimwe, kereka abatarigeze bagira ubushake bwo kugira ngo bamenye ibyayo. Ubutumwa bwiza ku Banyamerika, Imana ibavungurira ku bihe, bamenye uruhererekane rujyanye n'iby'ubuhanuzi, uko burimo kugenda bukurikirana, uko bwakurikiranye ibyabayeho, ibizabaho, kuzageza ku gihe Yesu azazira. Aka gacecati dufite k'ibintu bice cyane kakomotse ku Banyamerika, bagize ubwitange bukomeye bwo kugira ngo Imana kuyegera byabafunguriye ubwenge. Isomo barisobanuza irindi risobanura irindi, ubuhanuzi bushyirwa ahagaragara, buramenyekana, abantu barabwiga, barabwumva. Nongere subire kuri rya jambo ngo ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero. Igihe cyose utazumva ibi bivugwa, igihe cyose ubisoma ntubisobanukirwe, ntugire n'umwete wo kugira ngo ubimenye, ni ikimenyetso kigaragaza ngo amatwi yawe arafunze. Kandi reka mabwire, Bibiliya iravuga ngo uwiziba amatwi nta ruhare Imana ibifitemo. Uwiziba amatwi ngo atumve icyo amategeko avuga, atumve icyo Bibiliya ivuga, atumve icyo ijambo ry'Imana ryigisha, no gusenga kwe ni ikizira. Ndabwira abasenga cyane cyane ngo buri muntu usenga ategetswe, si uguhendahendwa, si no kwingingwa, kumenya ubwiru bukomeye bw'ibyanditswe muri iki gitabo. Uru ni urwandiko rw'inzira ruzaduha uburenganzira bwo kujya mu ijuru. Kubera iki? Nibyigwa neza, abantu babisobanukirwa, ubu butumwa bwiza bukubiyemo bw'uburyo bwo kwegera Imana, bw'uburyo bwo gusabana nayo, bw'uburyo bwo gukemura ikibazo kiba kiri hagati y'umunyabyaha n'Imana, bazakimenya, kandi nibakimenya bizatuma uburenganzira bwo gukira babubona. Ubu butumwa bwiza rero burimo kuvugwa, buri muri iki gitabo, Abanyamerika bamenye. Umuntu yakubaza ngo ubwo butumwa bwiza ni bwoko ki? Ubwo butumwa bwiza ni iki? Ubundi nka definition, ubutumwa bwiza icyo busobanura ni ubutumwa bubwira kandi bukereka abanyabyaha uko bakira ibyaha byabo. Si nicyo gusa, bunatunga urutoke aho babasha gukirira n'uwabasha kubakiza. Yohana, igitabo cya Yohana, mu butumwa bwiza bwa Yohana, igice cya mbere ku murongo wa 29, hari amagambo akomeye avuga ngo Yohana yita Yesu umwana w'intama w'Imana. 29, bukeye bwaho abona Yesu aza aho ari, aravuga ati, nguyu umwana w'intama ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Ubutumwa bwiza nicyo bumaze bwereka umunyabyaha inzira yo gukira. Gukira ibyaha bye, kuko yavutse ari mubi, amaze kuvuka ari mubi, ibyo akoze ni bibi, azababarirwa n'Imana igihe icyo ari cyo cyose azasobanukirwa n'icyo bita ubutumwa bwiza. Niki kizamufasha muri iyo nzira? Ni ibi byanditswe byera ibingibi dufite, byahumetswe n'Imana, bigira umumaro wo kwigisha umuntu,
bimwemeza ibyaha bye biramuhanira gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abafitse afite ibimukuriye byose. Ngumumara w'ijambo ry'Imana Yohana igice cya 8 ho Yesu yareruye aravuga ngo muzamenye ukuri abantu bazashaka kukwiga kandi uko kuri ubwako niko kuzaba batura. Ngaho rero nujya mu nabi muri ibi byanditswe byera ntabwo uzasoma ngo ubone ko ari ijambo ry'Imana, reka da, uzasanga bimwe bigonga bimwe ibindi bigonga ibindi. Ngaho bamwe bahera berura bakavuga ko atari ijambo ry'Imana, ko ni ijambo ry'Imana utazi imbaraga irikomoka ku mikikora n'ikikorera abanyabyaha azabimbaze zabimusobanurira. Ni ijambo ry'Imana baryize uhereye kera ry'abagiriye akamaro. Ubu butumwa bwiza rero bari bafunguriwe Abanyamerika kugira ngo bamenye, ni ubutumwa bwagombaga kubakiza, bwabakijije bake, bumaze kubakiza bagira uruhare kugira ngo babwamamaze bukiza n'abandi. Reka mbabwire, wenda dusubiye kuri kiriya gice, ikiriya gice mu byahishuro ahandi gice cya gatatu ahavuga kuri iri toro n'ubundi twari turiho rya Philadelphia ku murongo wa 9 haravuga ngo dore nguhaye bamwe bo mu isinagogi ya Satani biyita abayuda nyamara taribu ahubwo ari abanyabinyoma, dore nzabata kuza bikubita imbere y'ibirenge byawe bamenye yuko nagukunze. Hey, kumbe burya Amerika Uwiteka arayikunda n'ibyo ikora byose. Kumbe burya Imana nuko iteye, suko kamere muntu imera. Kamere muntu yihatira kugira ngo yange uyanga. Yange umva ari kumvura igihushane cy'Imana. Dufite Imana nziza. Dufite Imana nziza. Aba tubwiye amagambo akomeye. Reka mbabwire ngo kirazira ntandyarya muri gahunda y'Abanyamerika bakiri ku mana bagifitanye urukundo rwa kivandimwe bagaragara mu gusenga, ntandyarya nimwe yajyaga ibavangira. Barayivumburaga bakayimenya igatamurwa nk'iyambaye ubusa imbere yabo kuko babaga imbere y'Imana basenga. Icyakorwaga ni iki? Nuko berekanaga umunyabyaha n'icyaha cye bakamushyira ahagaragara. Hakihana. Kandi akihana maramaje. Kandi ibyaha bye bikababarirwa. Ngicyo cyo shimira Uwiteka rero. Ngicyo cyo shimira Imana. Abantu baravumburwaga ibyakozwe n'umwe igice cya 5. Muzi byana ni na Safira. Bajya kwihisha mu bantu basengaga. Bagashaka kugira ngo baseseremo. Bajyanye uburyarya n'ikintu kidasobanutse. Ariko nshima Imana, Imana yarabavumbuye ngo kuko Abanyamerika bari bameze. Uza amasengesho Abanyamerika guhera mu 1755 kugeza mu 1800 hafi na 50. Uza ukuntu babaga imbere y'Imana basenga. Mwari muzi ngo iyi migisha yose bafite yo kuba bakize, yo kuba ari igihugu cy'igihangange, bayikomora kuri ako gasigisigi k'ibyakozwe. Abanyamerika basenga Imana. Abanyamerika begera Imana. Aya magambo mujya mwumva birirwa baririmba mu matorero ngo maranata maranata ngo umwami Yesu araje ngo umwami Yesu naze, naho ngaho yavuye. Ubwitange, imbaraga bari bafite, uko basengaga, ibyo byose byatumye buri muntu wari wese ahura n'unda amubwira ngo maranata umwami Yesu araje, umwami Yesu araje, yari yo ntero yari iri muri bo. Abanyamerika nibo turiho. Twavuye mu Burayi butugeze muri Amerika. Tuva mu bihugu by'Iburayi n'ibibi by'ibyo bakoraga, twimukiye muri Amerika tugaragaza ko nabo batigeze bita ku nshingano z'icyo bahamagariwe. Ariko ubu turimo kubavuga nk'abantu bakije umuriro w'ubutumwa bwiza. Uyu munsi akaba ari ibintu byinshi cyane tugenderaho by'ibyo bakoze. Abaprotestani bavuye mu bihugu by'Iburayi bagahunga bakajya muri Amerika bagatangiza urugaga rw'abasenga rw'abakunda Imana. Reka rero mbabwire, hari abantu bajya bibeshya cyane bavuga ko Imana itavuga. Ho, mwararindagiye Imana izabayo. Bibiliya ubwayo rero ngo Uwiteka azabe, kandi umwungeri mwiza amenye intama ze nazo zikamumenya, zikumva ijwi rye muri Yohana zikamukurikira. Murumva ukuntu Imana iteye? Murumva ukuntu Imana iteye? Imana ni nziza. Ibihe byose zahora ari nziza. Abayo baraziranye nayo. Nabirabazi. Irabazi Uwiteka azabe, nabo baramuzi, kandi kitonderwa. Ikintu cyiza cyane buri muntu wese akwiye kumenya.
agahana agaciro niki nuko wizeye iyo mana akayizera imana imukorera byose imana riravuga yavuganye n'abanyamerika yarabigishije yabasobanurira ibintu bikomeye yabahaye ubuhanuzi yabahaye ibikomeye umunsi turabigenderaho buretse mwumve muri Yohana igice cya 14 dusome wenda ku murongo wa 13 twumve icyo ijambo ry'Imana ritubwira Yohana 14:13 kugeza ku murongo wa 14 haranditse ngo iyo ibya Yohana igice cya 14 umurongo wa 13 tugeze ku wa 14 Yesu yaravuze ngo kandi cyo muzasaba cyose mu izina ryanjye nzagikora kugira ngo data yubahirizwe mu mwana we nimugira icyo musaba cyose 14 nimugira icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagikora Imana iravuga bibasubiremo ku Imana ivuga nose gute iyaremye umunwa yabikirage twitonde kwara abajya bavuga ngo mwitonde buriya rero buriya iki ku Imana ivuga kurusha abo yaremye Imana iravuga kurusha abo yaremye reka bayishuri ribanga nanuyu munsi iravuga ikavugana n'abana bayo ikabaha gahunda yayo ikabasobanura ubwiru bw'ibyayo ikabaha ibyo bagomba gusobanurira abantu ikabereka inzira bakwiye kubinyuzamo ikabahishura amabanga benshi batazi Imana iravuga niba utabizi kwivuga uzabaze ababizi bazabigusobanurira amateka aratubwira ngo aho muri Amerika turimo kuvuga mu mihana yaho mu birorero byaho mu mazu yabo humvikanaga amajwi y'abararaga basenga avec objectif bafite tageti icyo bagomba kurasaho kumenya niba ikibazo bafitanye n'Imana cyararangiye icyo ni icya mbere kumenya neza niba ikibazo bafitanye n'Imana cyararangiye hari abantu rero burya bajya bibeshya ngo umunyabyaha nta kibazo afitanye n'Imana ni ukwibeshya nyine basengaga babaza Imana niba ibyaha byabo byarababariwe ngo bakunde bagire kwemerwa bagasaba no gukomerera kugira ngo ayo masezerano Imana yabahaye aba yabo koko batanganaga ubuhamya hirya no hino buri mu Kristo reka mbabwize ukuri yari maneko wa mugenzi we ngo iki kintu cyanejeje yari maneko wa mugenzi we kubera iki ikitonderwa ntago kwabaga ari ugushaka ibyaha cyangwa se impamvu kuri bagenzi babo ahubwo kwabaga ari ukugira ngo mugenzi umuntu acunge mugenzi we arebe inenge itari nziza kuko ngo ntimenya ntijya yinegura niko bajya bavuga migani imwe n'imwe ngo ntimenya ntiyinegura na nyirahuko yari nziza itajya kugira amabinga iyo urebye ukuntu iba yirigata ku kaboko yihanagura ntabwo izi ko ifite amabinga hari abantu benshi cyane bafite ingeso zikabasha kubonwa na bagenzi babo icyo gihe abanyamerika icyo bakoraga baragendaga bagasanga umuvandimwe wabo akamubwira ati ingeso yikure mu nzira Yesu ari hafi kuza kura inzitizi mu nzira kugira ngo twitegure ati murakoze bavandimwe ndabashimye kuba hari ikosa mwambonyeho uyu munsi mukaba mumburiye ngiye gushyira mu bikorwa kugira ngo mvane inzitizi mu nzira ni murebe intambara ziri mu matorero ubu ngubu amaturage kirisitu ruranigana atarage kirisitu ruranigana baranigana warebe ibyo bapfuga sanga sino kubaha imana shwi n'amafaranga n'ibyubahiro n'ugusuzugurana n'ugukerensanya nta bapfi by'imana reka da mwumva ibyo barimo barakocorana impamvu ni iyi nuko nta mana muba mwashyize imbere iyo muza gushyira imbere imana ibyo byose byari gukemuka icyitegerezo tugikure ku banyamerika cy'uburyo basabanaga cy'uburyo bakundaga imana cy'uburyo begeranaga buri muntu wese agakosora mugenzi we uyu munsi uramubwira kugira ngo umukosore ku ngeso runaka mukaba mwaterana hejuru wareba nabi bikaba bibi ngizi imvururu ziri mu matorero nta toro nari mu bungubu rizima ririho ni make atarimo ibivurungano arimo guhangana atarimo kugambana atarimo kugambanira barimo guhigana
kandi basenga bajya mu ijuru. Ubwo se nk'ayo matorero uwiteka ayahaye uburenganzira ngo ngaho nimujye mu bwami bwo mu ijuru. Iyo ntambara batangiriye ku isi yakomeza bakayizamukana. Kubw'ibyo rero yemwe bantu mbwira munyumva ntabwo amashitani nk'ayo uwiteka yajyana mu ijuru ntibishoboka. Kerekane mwihana mugakurikiza urugero rwiza rw'icyitegererezo cyiza Abanyamerika bari bariho, uyu murongo bariho mbere batararindagira wo kumvikana, wo gusabana, w'umuntu kuba maneko ya mugenzi watagambiriye kugira ngo akurikirane ngo agenda mujambura kubya, ahubwo ari kugira ngo amukosore, basabane imbabazi, maze nibamara gusabana imbabazi ufite amakosa yiyunge n'Imana kandi ibintu bikorwe neza no muri gahunda. Nuko babikoraga, nta kindi rero cyabibashishaga, nuko bahoraga mu mwiherero, umwiherero bihererana n'Imana, amasengesho yabo, kubana n'Imana, gusenga cyane, guhugukira gukora umurimo. Maze Amerika y'Amajyaruguru iragenda ibicyicaro cyiza cy'ubutumwa bwiza, icyo twarimo kubabwira. Ubutumwa bwere ku munyabyango, dore amakosa yawe, dore amafuti yawe, dore ugukiza, dore ukwakiza, dore ukwababarira, dore ukwagira neza. Abanyamerika bakora icyo kintu. Abanyamerika bakora icyo kintu. Iyo niza amateka yabo guhera mu 1700 kugeza mu 1800 wenda na 1900, ndanezerwa cyane, biranshimisha iyo mbonye imibereho Abanyamerika bari bafite. Ubwo butayu bajyagamo bakiherera, ntibarye, ntibanywe, iteka ryose bakumva ko bakwiye gukura inkomyi mu nzira. Uko gukora imirimo yabo bayitayeho, bayitangiye, yaba imirimo y'isi ibabeshaho, yaba imirimo ijyanye na gahunda z'Imana, ngibyo ibyabaranze maze bimaze kubaranga. Bahaye agaciro ikibazo cy'umukiri hagati y'umunyabyaha n'Imana. Ibyo bamaze kubiha agaciro nicyo cyatumye basanga Imana. Kubw'ibyo biyemeza gusanga cyane no gukuraho, gusanga cyane Imana no gukuraho buri kintu icyo ari cyo cyose cy'inzitizi. Iyo nzitizi yari yo yose bayivana mu nzira. Aha twahakura isomo cyane cyane, reka mbanze nibwirira ababwiriza bose banyumva, buri muntu wese ugerageza guhagarara imbere y'abantu ababwira iby'Imana, ndababwira mwababwiriza mwe mutarimo kwerekana ibigiye kubaho, muzakubitwa inkoni nyinshi. Isi irimo kuramukwa, igihe cyayo cyashize, irakamwa amakuru, umukiza agiye kuza, namwe muracecetse, muriringiza abantu ijuru, ntabwo mubereka kaga n'ishyano bagushije. Ubwo ni ukuvuga ngo utigaburiye ntagaburira undi, nawe ni kumeze nk'abo wigisha. Erura, ereka abantu ikibazo aho kiri, bereka ko batigeze bihana ibyaha byabo, basanga Imana bababarire, babone imbaraga zo kugira ngo bahangane n'ubugome bw'umubi bukorerwa mu bitekerezo ahatagaragara, ahari uruganda rwicara rucura ibibi buri gihe. Ariko igihe cyose amarembo azaba yafunguwe, igihe cyose kwegera Imana kuzaba kwabayeho, ni ukuri icyo kizakoreka. Nta bandi rero bagomba kubivuga, nababwiriza ni mwebwe mugomba guhaguruka, nitwe tugomba guhaguruka tukabivuga, tugasemera, tukabwira abantu ngo umuntu uzi ubwenge nakure inzitizi mu nzira. Amerika rero, Amerika mu mateka kutita ku nshingano zayo yari yarahamagariwe, byatumye ikora amakosa atazihanganirwa n'Imana. Murumva iyo mvuga? Murumva icyo nkora? Murumva icyo ndimo kubabwira? Amakosa ya Amerika yo kutuzuza inshingano z'icyatumye Imana ibaha ubuhungiro, ibacira icyanzu, Imana ibakiza, amakosa yo kutuzuza izo nshingano ntabwo bizatuma Imana ireka kubibabaza. Bakoze amakosa akomeye, inshingano twari twarazibabwiye na mbere, kubaha Imana,
kugendana n'Imana. Ibyo nibyo bagomba gukomeza uwo murongo w'icyabakuye mu burayi, akaba ari bo bakomeza kugenderaho, ariko ntibabikora. Amerika ni ibintu bibi cyane byayiranze kugeza uyu munsi, bikiri ikibazo mu mateka yayo. Kugura abantu byakorwaga n'abanyaburayi cyane cyane nabo muri Aziya y'Amajyepfo. Amerika yaguze abantu, ikora amakosa ryo kugura icyaremwe. Iryo rikosa abanyamerika bakoze. Ikindi, kuvangura amoko. Icyo nicyo abanyamerika cyabaranze. Na n'ubu haracyari ibisigisigi byabyo, ntabwo birashira neza. Gusuzugura ikiremwa muntu naryo ni irindi kosa ryagaragaye ku banyamerika, cyane cyane abirabura. Nta gaciro bahabwaga kugeza mu myaka ya hafi ya za 70. Bakumva ko imodoka hazajya hagira iy'abazungu n'iy'abirabura. Ishuri nuko, kurya muri resitora nuko. Baragenda munyumvira, abantu bari baratoranijwe n'Imana bagatangira basenga. Twarasa ubwitange bwabo. Nigeze guhagara kuri iyi mikoro mbabwira ukuntu barangwaga n'amasengesho adasanzwe, ubwo nababwiraga iby'inyamaswa zamutse ivuye mu nyanja mu gitaka. Ndabibasobanura ukuntu basengaga, ndabasobanura ibintu byabarangaga, ubwitange bagiraga. None ivangura niryo ryarisigaye ryarabaritsemo, basigaye bagura abantu, basuzugura ikiremwa muntu. Si ibyo gusa, bataye inshingano bavanye mu bihugu by'i Burayi yo kwigisha abantu no kubaburira ngo bahunge umujinya wenda gutera. Mwongere mwibuke iby'abagorozi, ibyo twavuze, ibyo twasobanuye. Baratotezwa, baricwa, Romi bagirira nabi, barangije Imana iha ubuhungiro abana babo, baragenda bagera muri Amerika. Bagomba gukomerezaho ababyeyi babo bari baratangiriye. Ntabwo byigeze bikorwa, ntabwo byakozwe nk'uko bikwiriye. Habayeho gucunga nabi imigisha y'ubutunzi. Mubyumve, abasekuru babo bagezeyo basenga, Imana ibaha ubutunzi, Imana ibaha ubukire, Imana ibaha kububuha igihugu cy'igihangange, Imana ibaha kuvuga rikijyana mu isi nzima, Imana ibaha kuvuga rikijyana mu isi nzima. Umva ayo mahirwe bacunze nabi. Ubutunzi abanyamerika barabufite, ubukire ni wabo wabwo, abanyabwenge benshi niho babarizwa. Ibi ukubare bafite igihugu cy'igihangange nta utabizi, baravuga rikijyana mu isi nzima. Ibyo byose byagombaga gukoreshwa maze Imana ikamenyekana, abaturage batuye ku isi tukitegura. Ngaho ni mu ndeberere Amerika rwose, buri wese ashishoza arebe. Amerika, wowe muntu urimo kunyumva, uyu munsi zo nshingano zo gukoresha ubutunzi, igakoresha ubukire ifite, igakoresha ubwenge n'abahanga ifite, igakoresha kuba ari igihugu cy'igihangange, kubivuga rikijyana mu isi. Ibyo iyo mureba, murabona birimo gukoreshwa mu guteza imbere Imana cyangwa se mu kuyimenyekanisha, mu guteza imbere umurimo wayo cyangwa yibereye mu bindi. Ngaho nimumbwire gose, mumbwire, munsobanurire ibyo mwebwe ubwanyu mureba. Ndaza kuba umwanya uhagije kugira ngo tuganire ku nshingano iki gihugu cy'igihangange ku isi cica kigakiza cyatoranirijwe, niba arizo kirimo kuzuza. Ubutunzi niho bubarizwa, ubukire niho bubarizwa, ubwenge abanyabwenge benshi niho bari, ibihangange ku isi niho biri. Ni igihugu cy'igihangange kiravuga mu isi nzima, ibindi bihugu byose bikubarara. Ibyo byose nibyo byagomba gukoreshwa ngo Imana imenyekane, abatuye ku isi bitegure. Ariko Amerika ntabwo irimo kuzuza izo nshingano. None mundebere ibyirimo, ndabwira buri muntu wese uzi gushishoza ngo yitegereze imbaraga zayo, aho mureba zerekeza, ziraganisha abantu kuri Satani cyangwa zirabaganisha ku Mana. Nihurizo izi mbaraga Amerika ifite, murabona izerekeza hehe? Iratuma abantu bagana ku Mana cyangwa iratuma abantu bagana kuri Satani? Nimurebe imico irimo kuba gikwira mu isi: kwambara nabi, kwitwara nabi, kugenza gute. Ibyo byose inkomoko yabyo irimo kuva muri Amerika. Amerika
Amerika ubwayo niyo yatumye isiba makajagari, akajagari kazageza umunsi n'isaha byo kuza kwa Yesu. Aka kajagari murimo kubona ku isi, imitwe yitwara gisirikare, ibyihebe murundo wabyo, ibintu byinshi cyane, byinshi cyane, ababisupporting, ababitera imbaraga, ababihumu, ababitiza umurindi na Amerika. Yatumye isiba makajagari. Ndimo kubabwira ngo kazageza umunsi n'isaha Yesu azazira. Si ibyo gusa, ibyihebe byabaye gikwira mu migabane yose yo ku isi. Iyo urebye byose bitera, byica abantu, byangiza abantu, birimbura imbaga, byitwaje urwango banga abanyamerika. Ni ukuvuga ngo Amerika ibifitemo uruhare uko byamera kose. Amerika uyu munsi irimakaza uwishaka, ikica uwishaka mu bitagikeneye. Ubwo ndavuga abategetsi b'isi. Irakwimakaza umwaka umwe, ibiri, itatu, ine, itanu, itandatu, irindwi, umunani, icyenda, icumi, n'ishaka igeze kuri ingahe. Yaba yakuzinutswe. Nawe ntumenye uko bikugendekeye, ugapfa. Isi yose yabaye biye yirirwa ikinwa n'Abanyamerika. Barimo kudukiniraho. Baradukiniraho. Herego kurusha amafaranga, ukurusha intwaro, ukurusha imbaraga, ukwigisha n'icyo atagukorera. Arakugaraguza gati akagukorera ibyo ashaka. Ngibyo iby'igihugu cy'igihangange kirimo gukora. Uyu munsi ikigega cy'isi amafaranga 80% yakigize, nuko purusa 80% z'amafaranga arimo atangwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. 80% y'amafaranga ndikoresha atangwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubwo byumvikane ngo igihugu cyose Amerika izashaka ko gitinda hara bizakorwa, ikizashaka ko gikira kizakira, ikizashaka ko gitera imbere kizatera imbere. Ngiye Amerika rero. Amahanga rero yose yasohoreweho n'ibyahishuwe 13. Mbona bose aboroheje, abakomeye, abimbata, ab'umudendezo baramya iyo nyamaswa. Nitwayisobanuye se, yavuye mu gitaka. Bayubarara imbere. Baramya ya nyamaswa. Nuko bimeze. Itegekesha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere. Roma yaravugaga ibihugu byose bigatitira mu Burayi. None Amerika iravuga isi yose igahinda umushyitsi. Iratera igihugu nta wikoma mu nkokora. Nindo yirwanya se. Kwigenda ikagikubita, ikica abaturage baho, igasenya ibyaho, yarangiza ikabazanira ibigori, ahasigaye ikabategeka uko yumva ishaka. Ngiye Amerika rero. Itegekesha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere. Muzi ibyo Roma yakoreye abakirisitu? Yica guhisha, igakiza uwishaka, kandi ikabigeraho ibyo yifuzaga. Ibyahishuwe hano yavuga ngo iyo Uwiteka atajya kudusigariza igice gito cy'abarokotse, nuko ngo abantu barabaye nka Sodomu ni Gomora, biba byararangiye ibyabo. Ariko Imana ikiza bakibajyana muri Amerika, batangiza gahunda yo gusenga Imana. Iyo gahunda yarahagaze, bubereye mu yindi business. Buri muntu wese abimenye, barahuze, barahandi. Abari mu isi yose rero barubaraye, bubarariye iyo nyamaswa, barayiramya ku manywa na ninjoro. Ntacyo leta zo ku isi zitegetswe gukora zitagishije inama icyo gihangange. Ntabwo abari mu isi yose bategetse, yewe nta nubwo navuga ko ari ukubarara, ahubwo bararambaraye. Amerika irakandagira hejuru. Ubwo se tuvuze ibya Amerika, twasiga ibya Illuminati, mwese ntimubizi se? Amaradiyo menshi ntibagiye babivuga. Nubwo tuzongera tukabibabwira, tukabibasobanurira, radiyo zinyuranye zarabivuze. Hagatsiko gato gakora koordinasiyo y'ibiri mu isi byose, kerekeza isaho kayishatse, kica kagakiza,
kageze no kuntera yo gukora nk'Imana gateza imyuzuri imitingito n'ibindi bibi byinshi. Illuminati isoko y'ubugome, Illuminati isoko yakaga, Illuminati isoko y'abagizi ba nabi. Nigasohoza ku gatsiko, nigasohoze vuba ibyo kiyemeje, hari ibyo katararangiza, nikabisohoze vuba, karangize gahunda y'isirangire. Ariko banyirako n'abayoboke bako bose bafite ikizo icyo bazasobanurira, icyo bazasobanura, kandi bafite icyo bazavuga, bafite bose navuga ngo bazisobanura ubwo umuremyi w'isi n'ijuru azabaje. Illuminati igisibije, Illuminati ibyayo ninde utabizi. Bakomeje kujya badutelefona kenshi ngo bya Illuminati ko mutabitubwira, ko mutabitubwira. Nituri kuri Amerika se, nimubitegereze, nimubitegereze muzabyumva, tuzabibabwira. None se ko ari ibihari kandi ko ibuye ryagaragaye ntabwo riba rikica isuka. Reka mbabwire rero, bafite gahunda ndende ku baturage batuye ku isi. Iyi Illuminati ifite gahunda ndende, Illuminati ifite gahunda ndende ku baturage batuye kuri iyi isi. Niyo mpamvu muri gahunda yabo bashaka gukusaniriza abantu b'ibikomerezwa bose hamwe kugira ngo babakoreshe, banabasohoreshe gahunda yabo nk'uko bayishaka. Abacuranzi bazakoreshwa, abayobozi bayobora ibihugu bazakoreshwa, abahanga mu bya gisirikare bazakoreshwa, abahanga muri siyanse barakoreshwa. Nuko ngo barashaka kugira ngo bagire umurongo berekeza aho isi, ariko ubwo bazi ko ibyo bakora byose Uwiteka bareba, bazi ko Uwiteka bareba. Reka rero mburira abantu, abasenga ni musenge, abasenga ni musenge, kuko umunsi umwe buzacya, ntibwire nk'uko bwakeye. Mbabwire hazabaho umunsi w'ubuzinzi nani nk'uko muri Yoweli hari bivuga. Bwire ntibuke, buke ntibwire. Gahunda y'isi hagarare, gahunda y'isi hagarare. Imana ikora ibyayo nayo, kuko agasuzuguro k'abaturage batuye ku isi nibyo birirwa bikora, nibyo bigira no gushaka kugira ngo berekane ko ari abanyembaraga. Ushaka kugaragaza ko afite imbaraga namubwira iki? Ariko zizahinduka zero imbere y'imbaraga z'uwaremye isi n'ijuru n'inyanja birimo n'ibirimo byose. Imbere y'uwaremye isi n'ijuru n'inyanja n'ibirimo byose. Abasenga abantu musenga, nimwegere Imana, kuko Illuminati iraje ibereke, iraje ibereke aho ibere ni Illuminati na gahunda zayo zose, izisozo zishyira mu bikorwa twumirwe. Ndabwira n'abantu bakataje bigize inkozi z'ibibi bumva isi izakomeza gahunda yayo nta nicyo bibabwiye. Yemwe mwa nkozi z'ibibi mwe, go ahead, namwe nimukomeze nababwira iki? Ariko ibyo murimo n'ibyo muhindamo bizabahindukana ubusa vuba. Muzaba mubibona, muzabyitegereza kandi muzabibona. Buretse mumve ku murongo wa 12 tukivuga kuri ibya ngo unesha nzamugira inkingi yo mu rusengero rw'Imana yanjye, kandi ntazasohoka ukundi, nanjye nzamwandika izina ry'Imana yanjye, n'iry'ururembo rwiza, n'iry'ururembo rw'Imana yanjye ari rwa Yerusalemu nshya izamanuka iva mu ijuru turutse ku Mana yanjye, kandi nzamwandika izina ryanjye rishya. Bavuze iby'urusengero ati dore ndaza vuba. Yesu araje nyine, araje kandi araza vuba. Abumva iki kiganiro, kuri inkomyi mu nzira cyangwa ubyihorere, vana inkomyi mu nzira cyangwa byihorere. Ibintu ni bibiri, inzira n'ebyiri, hitamo urupfu cyangwa se uhitemo ubugingo. Nibyo rwose, hitamo urupfu cyangwa uhitemo ubugingo. Iki ni ikibazo gikomeye buri muturage w'isi agomba kumenya ko iyi si ifite ikibazo. Buri muturage w'isi wese afite ikibazo agomba gukemura hagati ye n'Imana. Arabirirwa bababeshya banyura ku maradiyo ngo nta kibazo umunyabyaha afitanye n'Imana, namwe mwarangiza mukabyemera nta n'isoni mufite, ngo nta kibazo gihari. Buretse bibiri iraza kubitwerurira, niba gihari cyangwa se nta gihari.
turacyari ku banyamerika abanyamerika bagiye gusohoza gahunda isi karangira babigizemo uruhare kubera gutishingana no kudakora icyo bakagombye gukora uyu munsi ndabwira buri muntu wese ngo hari ikibazo umunyabyafitanye n'Imana kandi byange bikunde gikemuke n'ikidakemuka urajya ku murongo w'izo nkozi z'ibibaho zizahanirwa naho niho uzahanirwa hari ikibazo gikomeye buri muntu wari we wese agomba gusobanukirwa muri Yesaya igice cya 13 umurongo wa 13 harimo amagambo akomeye ubwo Yesaya avuze Imana imweretse ngo nge nzahindishije urumushyitsi isi nayo nzayinyeganyeza nyikura hayo mbikoreshejwe n'umujinya isi n'ijuru binyeganyezwe bikurwa habyo None wasoma mu rwa kabiri rwa Petero akavuga ngo iyi si ubwayi zatwikwa n'imirimo irimo izakongorwa n'abayiriho bazatwikwa nta kintu kimwe cyayo kizasigara ibintu bya bizatwikwa bizakongorwa bizavanwa abantu babe bazatwika nta n'umuzasi urwa kabiri rwa Petero igice cya 3 umurongo wa 9 n'8 n'ijuru naryo rizazingwa urupapuro nirirangiza naryo rikongezwe ibyayishwe 21 ngo haremwe ijuru rishya n'isishya ubwo suratekereza ngo isi zatwikwa n'imirimo irimo n'abayirimo n'ibintu byayo byose bitokombere bishye bishire ijuru rizingwa nk'urupapuro wafata ko ari iki kirere wafata ko ari ibyo n'uburenganzira bwawe rizingwa nk'urupapuro naryo rikongezwe ritwikwa rivanweho ubwo uzi impamvu reka mbabwire ijuru ryabayemo ibibi ku buryo hateganijwe ko hazajya hirindi rishyashya n'utabiza byumve neza Imana mu bubasha n'ubushobozi bwayo yagize igitekerezo cyo kurema umuntu ibyo byatumye yerekana mw'ijuru mu nteko z'abamarayika ishusho izarema mu muntu irabereka ati dore uku niko nzamurema asa nanjye nk'uku Imana yambaye umubiri yahisha ubumana n'ubushobozi bwayo ibirenzaho umubiri yereka abamarika ati dore umuntu nzare mu kuntu azabasa ubwo se mwigeze musoma ibyahishuriwe Yohana mwigeze musoma ibyabyo mwigeze musoma intambara zabayeho ikibazo nta kindi cyatumye iyo ntambara ibaho kuremwa k'umuntu ibyo biba ikibazo umuntu ntararemwa ariko imishinga yo kumurema itangira guteza akavuyo n'akajagari Imana yambare ihambare risura itari isanzwe ifite Imana iza kuvuga n'abamarika ngo ibereke ishusho izarema Imana ntiyapfukamirwa nk'uko bikwiriye kimwe mu byaremwe byayo umumarayika umwe aragenda akoresha mitingi mu ijuru yumvikanisha uburyo uwo mugambi ugomba kubangamirwa uwo mugambi wo kurema umuntu ugomba kubangamirwa ugakomwa mu nkokora urumva ko kavuye kose ni hejuru y'ikibazo cyo kuremwa k'umuntu ni hejuru y'ikibazo cy'umuntu yewe reka mbabwire rero muhimba byinshi ntabwo muzabikwepa ntibishoboka ntabwo muzabikwepa ntimuzakwepa ibyo bibiliya yigisha ijuru ryabayemo ikibazo nyirabayazana n'umuntu nushaka ubyemere cyangwa ubyange n'uburenganzira bwawe ariko ijuru ryarahungabanye riragongana abamarayika baragongana bagongana n'imana ibibazo biravuka imana ntiyererezwa nk'uko bikwiriye mitingi ba mu ijuru imana irahasuzugurirwa amacakubiri araboneka kugeza n'ubwo intambara ibaye mu ijuru ikibazo ari ikihe kuremwa k'umuntu urumva umuntu uburyo araka urumva umuntu buryo ateje ishyano urumva umuntu ibibazo yateje mu ijuru ataranabaho gusa igitekerezo cyo kurema gihungabanya ijuru ijuru rahungabana ijuru rahungabana kugeza ubwo ibyemezo byafashwe ngo aho habaye ibyo bibazo hagomba kuzazingwa nk'urupapuro hagatwikwa hagakongezwa kugira ngo hashyiremo ahandi hashyashya nyirabayazana ari umuntu we muntu uteze amatwi iki kiganiro ubwo uratekereza ngo ntabwo iyo dosiye iri ku gahanga kawe ijuru ryabayemo imirwano ijuru ryabayemo amacakubiri ijuru abamarayika baratakaye kimwe cya gatatu cyarakorowe ibibazo byavutse mu ijuru ngo iyo dosiye we wumva uteze amatwi menya ngo iyo dosiye kuri ku gahanga ntaho uzayicikira tu rwose ntaho nta n'icyo uzakora ngo usibanganye ibyo bintu byabayeho ntacyo iyo ni dosiye ya mbere ishinjwa umuntu kuba ikibazo kumurema gusa gutekereza kumurema byarateje ingorane ikindi
Ntabwo mwasomye itangiriro gucica cy'ambere n'icya kabiri. Umunsi wa mbere ibyo yaremye Imana ni byiza. Umunsi wa kabiri byiza, gatatu byiza, umunsi wa kane ni byiza, byiza ijambo byiza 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 byiza. Imana imaze kurema umuntu, ninde wabyangije? Ninde wahaye urwaho rwo kugira ngo iby'Imana yari yaremye byose byiza byangirike bitisura biba umwanda? Ninde? Si umuntu. Uwo muntu mvuga ni wowe. Isi yarangiye ko imishusho Imana yayihaye ntabwo ari yifite. Ibyo byose birashinjwa umuntu. Iyo n'indi dosiye ya kabiri iri ku muntu. Iya mbere ni ibibazo byabaye mw'Ijuru. Kugongana kwabayeho, ikibazo ni umuntu. Mw'isi Imana yitunganirije ibintu byayo bigize byiza, umuntu arangije akimara kuremwa arabyangije. Birangiritse. Bibaye bibi. Indi dosiye ikomeye umuntu ashinjwa. Umuntu yari yishubwe itangira igice cya gatatu. Kugeza kuri uyu munota, kwakira icyaha byonyine byatumye imyumvire y'umuntu ipfa. Imyumvire y'umuntu yarapfuye. Ubwenge ntabwo, kuko Bibiliya iravuga ngo ishingiro ry'ubwenge ni ukubaha Uwiteka kandi kuva mu byandiko kujijuka. Ni mu ndebere isi ukuntu ihagaze n'ukuntu imeze. Ni mu bindebere. Mubyitegereze, mubirebe, murebe ahantu isi igeze. Imyumvire y'umuntu yarapfuye. Ubwenge ntabwo. Mwari muzi ko n'amaraso ubwayo umuntu afite n'ayari ikibazo. Abafite A bafite imico ibaranga, abafite B bafite imico ibaranga, abafite AB bafite imico ibaranga, abafite O bafite imico ibaranga. Umva ingaruka z'icyaha. Adamu yapimaga ibiro hafi 900 na twavuga bisingira toni. Uyu munsi bene Adamu turi hagati y'ibiro 50 na 70. Ujya abageze 100 n'imbarwa. Nyumvira, twarahenebereye, twageze kure. Adamu ubwe yaramye imyaka isaga 930 n'abamukomoze kugeza ku byiciro 700 600. Ubu tugeze kuri esperance de vie cyangwa se amahirwe yo kubaho imyaka hagati ya 45 na 49. Murumva ishyano. Uko isi shurishiza uko genda yegera iherezo, niko amahirwe yo kuba harimo kugenda agerwa ku mitwe y'intoki. Indeshe y'umuntu y'ubwayo nayo ubwayo ni ikibazo. Ngira ngo abizi bijyanye na psikoloji bakiga ibintu bijyanye n'imiterere y'abantu. Abagufi bafite imico ibaranga, barebare bafite ibaranga, ababyibushye bafite ibaranga, abaringane bafite ibaranga, abananutse bafite ibaranga. Ni ukuvuga ngo n'indeshyo y'umuntu nayo ni amaraso ye ni ikibazo, indeshyo ni ikibazo, ubwenge ni ikibazo, imyaka ni ikibazo, uko ameze ni ikibazo. Mu yandi magambo kuvuga ngo umuntu yarakubwa ko umuntu yishe umuntu. Iyo mvuze ngo umuntu yishe umuntu, fata iryo zina ryawe. Wowe urimo kunyumva, uhite wandika ngo nishe nyine uwo nguwo iryo zina ryawe bari ryushyiraho. Wowe ubwawe wariyishe. Umuntu rero arasabwa gukiza umuntu, kandi uwo muntu asabwa gukiza nta wundi ni we. Wariyishe, urasabwa kwikiza, kandi hari uzabigufashamo. Urasabwa gukira. Ariko mbega Bibiliya uburyo ari igitangaza. Umuntu yishe umuntu, mu yandi magambo yiyishe w'ubwe. Bibiliya ngo ntabwo muri abanyu ngo mwigenge, turab'Imana. Umuntu yari yahuye yishyira mu mugozi, yakira icyaha arandavura. Amaze kwandavura, ingaruka z'icyazi ziramwangiza imbere n'inyuma. None uyu munsi arasabwa ngo we Nikola, kiza Nikola. Nikola yishe Nikola, aragomba gukiza Nikola. Rero aramukiza ate? Icyo ni ikindi kibazo umuntu afite gikomeye. Usibye byabereye mw'Ijuru, ari dosiye iri ku muntu. Ibyabaye mw'isi si yaremwe ari nziza, ikaba yarangiritse, ikaba ari dosiye iri ku muntu. Umuntu arashinjwa ko yishe umuntu. Buri muturage wese utuye ku isi arashinjwa urupfu rw'umuntu, kandi uwo muntu nta wundi ni we. Umwanditsi w'umuhanga yaranditse avuga amagambo akomeye ngo kwirwanya ukitsinda ni intambara iruta izindi izo arizo zose zigeze zibaho. Washobora kurwana ugafata imbunda ukarwana, ugafata imihoro ukarwana, ugafata amacumu ukarwana. Biroroshye kurwana intambara y'inyuma, ariko kurwana nawe ubwawe wowe ku giti cyawe ni intambara iruta izindi zose. Muntu nyumva rero, ambara intwaro zose uhangane nawe ubwawe noneho. Ubu ugiye kurwana nawe ubwawe.
ugiye guhangana nawe ubwawe. Ako murimo kumva ayo magambo, kwirwanya ukitsinda n'intambara iruta izindi zose. Ubu wowe utaza amatwi radio ubuntu butangaje, ugiye kurwana nawe wowe ubwawe, shyiramo izina ryawe. Icyo ni ikibazo cyaga, n'indi dosiye ya gatatu iri ku muntu yerekana ngo umuntu afite ikibazo, hari dosiye imureba yishe umuntu. Indi dosiye ya kane, umuntu yishe Imana. Ibyayishuwe ubutumwa bwiza mwitangiro n'ahandi, herekana neza hasobanuye ko Yesu yazize ibyaha by'abari mu isi. Harabyerekana. Niba utarubizi urakiyica, ariko noneho ntugire uruhare rwo kwica abandi. Umva, tega amatwi neza. Ku gahanga kawe handitseho ngo uri umwicanyi kuko wishe Imana. Yazize ibyaha itakozwe, yageze mu isigaraguzwa gati. Azitwa Emmanuel, Imana iri kumwe nawe. Yaravuze ntiyumviswe, abantu twaramuhemukiye. Yaciriweho imyenda ari umuremyi w'isi n'ijuru. Yarakubiswe umugongo urunuka, asigara ku magufwa, inyama zacikaguritse. Yaciriweho imyenda, agaragazwa imbere y'isi n'ijuru yambaye ubusa. Yamanitswe hagati y'isi n'ijuru, apfira abanyabyaha, atari bazize, azize ibyaha atigeze akora. Iyo dosiye uzayirokoka ute? Ntusenga, ntiwiga Bibiliya, ntuboneka aho abandi basengera, ntiwegerana, ntugira ikintu icyo ari cyo cyose ukora kugira ngo wiyegereze Imana. Uzarokoka ute ibi bintu tumaze kuvuga? Noneho rero kambabwire, umuntu noneho kugeza kuri uyu munota ibyo akoze nabyo ni bibi. Umva iyi dosiye iri ku muntu, kuba ngo buri muntu afite igitabo gikozwe n'ibintu bitanu. Cya mbere, hari ibyabereye mu ijuru birashinjwa umuntu, ntiyari bwabeho, ariko igitekerezo cyo kumurema cyonyine cyateje akajagari, cyateje ingorane, cyateje amacakubiri, cyateje imirwano, cyatumye Imana y'ubwayo ishorwa mu mirwano. Icya kabiri, iyi si yaremwe ari nziza, umuntu arangije arazara yangiza. Icya gatatu, umuntu arashinjwa ko yishe umuntu kandi nta wundi ni ubwe. Icya kane, umuntu ariho urubanza rw'amaraso yamenekeye ikaruvari. Icya gatanu, ibiva mu muntu ni bibi. Noneho ngo mumbwire ngo reka mbabwire, umuntu afite ikibazo. Niba utabizi, buretse ubyumve. Ibyahishe uruhande igice cya gatandatu, umurongo wa 12. Nuko mbona mene ikimenyetso cya gatandatu, habaho igishyitsi cyinshi, izuba ririrabura nk'ikigunira, kibohesheje ubwoya, ukwezi kose guhinduka amaraso, inyenyeri zo mu ijuru zigwa hasi nk'uko umutini iyo unyaganyejwe n'umuyaga mwinshi uragarika imbuto zawo zidahishije. Ijuru rikurwaho nk'uko bazinga igitabo cy'umuzingo, imisozi yose n'ibirwa byose bikurwa habyo. Umva rero umurongo wa 15, bantu mwirirwa mwigisha mubeshya abantu ngo umuntu nta kibazo afite. Umva, abami bo mu isi n'abatware bakomeye n'abatware b'ingabo n'abatunzi n'ab'ububasha n'ab'imbata n'ab'umudendezo bose bihisha mu mavumo no mu bitare byo ku misozi. Bahungaga iki? Bazaba bahunga iki? Abami bo mu isi, hitufata ibihugu byose bifite abami, abatazubaha Imana. Ubasha kumva ikinyarwanda, uzayabangira ingata uziruka. Uwiteka azaza, uzaburaho ukwirwa. Reka Illuminati ibanze irangize gahunda zayo. Uzabura icyerekezo. Abami bo mu isi n'abatware bakomeye, abatware bakomeye nta bandi ni abaperezida. Abaperezida bose bo ku isi batazitoza kubaha Imana, bazayabangira ingata, bazaburaho berekeza. N'abatware b'ingabo, ingabo zose n'abaziyobora, uhereka umuto ukageza ku mukuru, utazubaha Imana nawe azakurikira abaperezida, azakurikira abami, bose bazayabangira ingata, bazihisha ubwiza bw'Uwiteka ubwo azabaje, umunyacyubahiro azabaje. Nzareba aho abantu bazahungira utitoza kubaha Imana, nguko uko bizamugendekera. N'abatunzi n'ab'ububasha, muranyumvira?
yemwe banyamafaranga, yemwe bantu mufite kumufuka, yemwe bantu mwujuje amabanki, yemwe bantu mufite ibintu. Bibiliya iratubwira ngo namwe ubwanyu banyamafaranga nimuramuka muri amafaranga yanyu mutitoje kubaha Imana, izaza muretse muzaba mwirebera. Ngo nabo ububasha, yemwe bavuga rikijyana. Ushobora kwicisha ubushaka kubera ububasha ufite, ugakiza ubushaka kubera ububasha ufite. Nawe uraburirwa muri uyu mugoroba ngo uzayabangira ingati igihe cyose utazitoza kubaha Uwiteka. Bimenye, byicarane, urabibwiwe kuri uyu munota. Uzayabangira ingata abami bo mu isi, abatware bakomeye, ab'ingabo, abatunzi, ab'ububasha n'ab'imbata. Ab'imbata ni bande? Ni abantu badafite uburenganzira bwo gukora icyo bashatse cyose, ni abantu bategekwa n'abakora umushahara. Twavugamo n'ababoye ahubwo. Nababoye namwe mubyumve, mubyumve. Mubyumve neza namwe nimutiga kuko nimutitoza kubaha Uwiteka. Kuba mwarabaswe n'imirimo muri izo gahunda zanyu nimutubaha Imana namwe karabo kababayeho, mwicare mubizi. Abimbata, nabo mudendeza, abo mudendeza sose nibande, naba tagira n'amategeko abagenga. Mayibobo ahantu muri namwe muragatoye. None se bibiri isizende. Isizende. Abanyamerika barimo gusoza gahunda zabo. Iyo urebye gahunda bafite na gahunda bagenderaho, ubona Illuminati isa nayo igiye kurangiza gahunda ibera ku isi. Reka ngera wenda soreza, tuzakomeza ubutaha. Nsaba abantu bose muteze amatwi. Bantu muteze amatwi ngo ushaka nakize amagara ye. Urakoze Mana yacu, turagushimye. Tugushimiye ko ububasha n'ubushobozi n'imbaraga bitugize ari we bikomokaho. Tugushimiye kandi kutuba bugufi kuruta ibindi bintu byose. Turagusaba kugira ngo tujye tugendana nawe ku manywa na ninjoro, tukumenye, tukwizere. Uri Imana idukunda kandi tuba bugufi, natwe tujye kugendana nawe kuko ari hagakiza kacu gashingiye. Ubuntu n'amahoro no kugira neza bibane na buri wese mu izina rya Yesu. Amen. Hari igihe kizagera Umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mw'Ijuru. Ati rimuze bana banjye.